byiza mwese mudukurikiye kuri televiziyo Rwanda mbahaye ikazi ku makuru ngiye kubagezaho ndi Bonaventure Cyubahiro murabona ugiye kubageza mu rurimi rw'amarenga nishimiye Imana Ivan Emile niwe tugiye kubana muri ano makuru amakuru yacu reka tuyahere ku itangazo ryaturutse mu biro bya Minisitiri w'Intebe Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yahagaritse ku mirimo ye CG Ritadi Gasana Emmanuel wari usanzwe ari guverineri w'intara y'Iburasirazuba mu itangazo ryaturutse mu biro bya Minisitiri w'Intebe rero rivuga ko yahagaritswe kubera ibyo agomba kubazwa akurikiranyweho Twerekeze Iriyade muri Arabia Saudita wa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yavuze ko u Rwanda rwahisemo gushora byinshi mu mibereho myiza y'abaturage hagamijwe ko bagira uruhare mu iterambere ry'igihugu cyabo umukuru w'igihugu yavuze ibi ubwo yitabiraga ikiganiro kiyobowe n'umuyobozi w'umuryango Future Investment Initiative Richard Atius uyu ni umuryango rero mpuzamahanga udaharanira inyungu w'abanyarabia Saudite ukora ibikorwa byo gukusanya ibitekerezo bitanga umusaruro ku batuye isi umukuru w'igihugu yavuze ko ibibazo byihariye by'ubutegetsi ibibazo by'ihirikwa ry'ubutegetsi bikomeje kugaragara muri Afrika bidafite inkomoko gusa ku miyoborere ya Afrika ahubwo ngo binafitanye isano n'amateka y'ubukoloni ibyo bihugu biba byarakoronijwemo aho agaragaza ko ibyo bihugu byakoronije ibyo bihugu usanga bigifite akaboko mu miyoborere y'ibyo bihugu bya Afrika twakomeje amakuru yacu tubabwira ko komisiyo y'igihugu ishinzwe abakozi ba leta yagejeje kubagize imitwe yombi y'inteko ishinga amategeko y'u Rwanda raporo y'ibikorwa by'umwaka 2022-2023 na gahunda y'ibikorwa by'umwaka w'ingengo y'imari ya 2023-2024 ni raporo rero igizwe na page 116 ikaba ikubiyemo ahanini ibijyanye no gushaka gushyira mu myanya no gucunga abakozi ba leta iyi komisiyo yasuzumye raporo z'amapaje zigera kuri 225 ziturutse mu nzego za leta zigera kuri 93 zashatse abakozi kuva muri Nyakanga 2022 kugera muri Kamena 2023 muri raporo uko byagaragaye iyi raporo bagejejweho 45% ku ijana ngo basanze nta bibazo birimo ariko muri iyi raporo 14% ngo basanzemo ibibazo bimwe mu bibazo rero ngo harimo kutagira impamyabumenyi isabwa ku mwanya w'umurimo kutagaragaza ikivalanse y'impamyabumenyi kwemerera umukandida gupiganwa kandi yarashyize impamyabumenyi ye muri sisiteme nyuma y'itariki ntarengwa yo gusaba akazi ndetse no gusaba akazi afite tuhumu yatanzwe mbere ya graduation twakomeje amakuru yacu twerekeze inyabino ni muri gahunda ya Arabia hafi yawe aho imiryango igera kuri 800 y'abatuye mu kagari ka Muvumba ni mu murenge wa Nyabinoni ngo igomba kwimurwa aho hantu ngo kubera ko iri mu manegeka 200 muri iyi miryango yamaze kwimuka ariko 600 iracyariyo none yabitegereje iki mugenzi wacu John Patrick yarariyo reka tubwire uko yabisanze turi mu karere ka Muhanga mu murenge wa Nyabinoni mu kagari ka Muvumba ahanga haturi turi neza neza aho intara y'amajyepfo igabanira n'intara y'amajyaruguru ahanga ha rero muri aka kagari ka Muvumba hari umwihariko uko abaturage cyangwa se imiryango 800 ihatuye igomba kuhimurwa kugeza ubu ngubu imiryango isaga 200 imaze kuhimurwa hari yamaze gutuzwa mu mudugudu w'itegererezo wa Horezo ariko hari gahunda yuko n'indi miryango ihesigaye muri aka kagari ka Muvumba igomba kuhimurwa bitewe n'ibiza byagiye bihaba mu bihe bitandukanye kuko ubuyobozi uvuga ko abantu 6 aribo baje guhitanwa n'ibiza ariko hari imiryango yituye hangaha isaga 400 ihatuye ngira ngo hari inzu ziri ahangaha hari n'indi miryango ituye hejuru hariya muri ya misozi ariko bahatuye bamwe bavuga yuko atari ahantu habi ari ahantu heza gusa ubuyobozi bwo buvuga ko ari ahantu hashobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga reka tuganire n'umwe mu baturage batuye ahangaha muraho tujya ngo mutubwire gahunda yo kwimura abaturage batuye ahangaha muri aka kagari ka Muvumba murayumva gute mubyiteguye gute gahunda yo kwimura abaturage bahanga Muvumba numva nta kibazo gihari ariko none ikibazo hari ahantu dufite nk'udusozi twiza abaturage bakagombye gutura mbo ku dusozi dufite twiza hakagombye gutoranwaho wenda hakaza abatekinisiye baza bakadufasha hanyuma bakaduturaho bamara kuduturaho
iyo miryango wenda yawe isaguka bakayijyana hahandi nundi yawe yateganyijwe gutura hari abantu bambwiye ko ngo batuye hariya hejuru mu mpinga hariya mu musozi hejuru mwe murabona nta mpungenge bibateye nta mpungenge biteye kuko nundi ikibazo dukunda guhura nacyo ni cye wenda nk'udukango tugenda ducikagurika mu mibande yacu dufite ariko nundi nta mpungenge zindi zihari mu kuvuga ngo rero tubonye tubaye natwe mudukoreye ubuvugizi hakagira abatekinisiye wenda baza bakaturebera utwo dusozi turimo tuvuga aho ngaho badutuza ntacyo byadutwara abahatura bakahatura kuko numva ko nta kibazo haba hateye tubonye abatekinisiye badufasha bakamenya ko ahantu tujye gutura kuko ntacyo hatwaye murakoze cyane ni mu murenge wa Nyabinoni mu kagari ka Muvumba aho byitezwe ko indi miryango 400 ituye ahangaha nayo izimurwa mu bihe bya vuba Patrick naho abayobozi batandukanye bo muri ministeri zifite aho zihuriye n'ikoranabuhanga muri Afurika basanga gukorera hamwe ari byo bishoboka kugira ngo babashe kugeza ku baturage ba Afurika ikoranabuhanga ribyara inyungu mugenzi wacu Shadia Providence witonze yarari mu nama yavugaga kuri ibi reka tubwire ibindi Muna manyafrika, iga kukwanjiri ubumenyi buri wese mu ikoranabuhanga, yateguwe n'ikigo mpuzamahanga gihanira gukwirakwiza ubumenyi mu ikoranabuhanga ICDL ku rwego rwa Afurika. Abayitabiriye baturutse mu bihugu bitandukanye bafite aho bahuriye n'iterambere mu ikoranabuhanga, basanga Afurika nk'umugabane bikwiye kwisangira amakuru ku cyatuma umuturage agera ku rwego yishakamo ibisubizo bya bimwe mu bibazo bidendiza iterambere mu ikoranabuhanga. Umunyamabanga uhoraho muri Ministeri y'Ikoranabuhanga na Innovation Ivira Dukunda yasangije abitabiriye inama ubunararibonye bw'u Rwanda mu gufasha abaturage binyuze ku rubuga rw'irembo rukomeje gufasha benshi. Twebwe nk'u Rwanda twasanze ubumenyi mu ikoranabuhanga ari ikintu tugomba gushyira imbere kuko ni ikintu dukeneye kugira ngo tugere ku bintu byinshi bikoresha ikoranabuhanga no gushaka serivisi zikenerwa buri munsi. Icya mbere nuko guverinoma y'u Rwanda yashyizeho uburyo serivisi z'ubuyobozi zishobora gusabirwa ku ikoranabuhanga mu rwego rwo korohereza abaturage. Ngira ngo mwese muzi urubuga rwitwa Irembo Gov. Urubuga rw'ingenzi rufasha abaturage gusaba serivisi n'ibindi byangombwa bifashishije internet. Bivuze ko abafasha abaturage nabo kubona ibyo bakora byaraboroheye kubibaha mu buryo bwihuse hifashishijwe ikoranabuhanga. Gufasha abantu mu nzego bakoreramo mu kwisanga mu isi y'ikoranabuhanga no kubaka urwego rw'uburezi ngo nabyo ni kimwe mu by'abantu bagakwiye gushyiramo imbaraga ngo cyane ko kuri ubu ibihugu byatangiye gahunda birimo n'u Rwanda bigeze ku rwego rushimishije nk'uko byagarutsweho na Joseph Mugisha umukozi wa ICDL Africa ushinzwe ibihugu bivuga igifaransa hashyizweho uburyo bwo kugira ngo horoherezwe abantu kufata kugira ubwo bumenyi urugero natanga nuko abakozi ba leta bose barimo barigishwa buhoro buhoro kandi abarangije kwiga bagomba gukorera na certificat izo certificat zerekana ko bafite ubumenyi ku rwego mpuzamahanga mu mikoreshereze y'ikoranabuhanga Umunyamabanga uhoraho muri Ministeri y'Ikoranabuhanga muri Uganda Dr. Amina Zawedi nawe yavuze ko mu myaka yatambutse Afurika yari ifite ibibazo byinshi mu ikoranabuhanga ndetse n'abahanga muri ryo bari bake ngo amaso bayahanga ku mahanga ariko kuba benshi mu rubyiruko barangije kwiga kandi ubumenyi bafite ngo burizewe bityo ngo nibahabwe amahirwe bubaka ikoranabuhanga rifasha buri wese kandi rituma umugabane udasigara inyuma Ahangaha turi uyu munsi twavuga ko abenshi twamaze kubona ubumenyi mu ikoranabuhanga kuko buri mwaka hasohoka urubyiruko mu mashuri atandukanye ku isi harimo n'Abanyafurika bafite ubushobozi bwo gutekereza ibisubizo by'ibibazo biri ku mugabane wacu yego ibyo bisubizo birasaba ikiguzi ariko nziko abonavuze bose babona ibisubizo bitanga amahirwe menshi ku baturage bacu muri iyi nama kandi abayitabiriye biyemeje gushyira hamwe imbaraga mu kubakira ubushobozi abakiri bato bisandura mu ikoranabuhanga hashyirwa imbaraga mu burezi ubuhinzi ubucuruzi n'ibindi bitandukanye uwitonze Providence Shadia I Kigali karekeze mu buhinzi abahinzi bo mu murenge wa Muramani mu karere ka Kayonza bavuga ko kuva haziyeho uburyo bwo kuhira hifashishijwe imirasire y'izuba ubuhinzi bwabo buri kugenda buhinduka kuko mbere ngo byumaga kubera kunanirwa kuhira ibindi reka tubaze mugenzi wacu John bica mu mpaka Mukanda Isenga Clementine ni umuturage wo mu murenge wa Murama wa karere ka Kayonza yahoze ahinga ibigori n'ibishyimbo
ariko izuba ryava ntabona umusaruro umufasha gutera imbere aho atangiye guhinga imboga yuhira hifashishwe nire kuri inkuru itarangishwa kuba igize ikibazo turakomeza nubundi muri Kayonza aho bamwe mu baturage bo murenge wa Muhura ni mu karere ka Gatsibo bavuga ko hari amajyambere amaze kuhagera cyane cyane arebana n'umuriro w'amashanyarazi kuko ntabo bagiraga ariko ubu ngubu ngo kuva aho bawuboneye bamaze kugera kuri byinshi birimo no kwiteza imbere ese ibyo ni biki bamaze kugeraho mugenzi wacu Manzi Claude arabitubwira bibuye cyane nyine kuko yukoresha imyirasire bigusaba Mugabo Cedric arimo kogosha muri centre ya Nshoro iherereye mu murenge wa Muhura mu karere ka Gatsibo Mugabo avuga ko mu myaka 3 ishize amashanyarazi ataragira muri aka gace ngo yakoreshaga mu mirasire y'izuba ariko kuri ubu nyuma yuko umuriro ugeze muri aka gace ngo akorera amafaranga atari munsi 5000 ku munsi nyamara ngo hari nubwo atakoreraga n'igihumbi ku munsi umuriro utarahagera ari bigoye cyane nyine kuko yukoresha imyirasire bigusaba amabatiri uko amabatiri ashaje ujya kugura amashyashya birangiye nyine bazanye umuriro ni ugucomeka imashini ukagura umuriro ku buryo bworoshye ugakora akazi kawe kandi udategereje ngo izuba nirigenda ngo ubwo akazi kaba karaba gahagaze kimwe n'abandi baturage bo muri aka gace kanshoro ngo nyuma yuko begerejwe amashanyarazi abakoraga ubucuruzi barabwongereye ndetse n'imirimo iriyongera ibafasha kwiteza imbere amashanyarazi yangira akamaro kuko nge nabaga mu cyaro n'ubundi ariko amashanyarazi nyine yaraje amaze kuza ndavuga atereka njye ku muhanda njye ku mujyi niteza imbere buri mashini ndogosha amafaranga ndabona ntura amakeya nkagabana nkiteza imbere ubu nta kibazo mfite usanga hano hakeye mu bintu kuko usanga ari mwicura burindi ariko kugeza uyu munsi usanga aho umuriro hagereye rwose ibintu byagenze neza n'uvuga ngo bigendanye n'ubucuruzi nubwo nda ari santere iciriritse ariko usanga bigenda neza kuko umuyobozi w'akarere ka Gatsibo Gasana Richard avuga ko nubwo bataragera ku kigero bifuza ariko ngo hamwe n'abafatanyabikorwa bazakomeza gahunda yo kwegereza abaturage amashanyarazi navuga ko tugeze heza nubwo atariho twifuza mu gihe dufite umushinga witwa RUEP uzatangira mu kwezi kwa gatatu ukatwongereraho ingo zigera ku 17 ni ibintu byo dukurikirana buri munsi bizatuvanaho turi bikatugeza kuri 80% kandi haracyari n'izindi projects zishobora gutangira umwaka utaha kuri ubu ubuyobozi bw'akarere ka Gatsibo butangaza ko muri rusange mu karere kose mu gukwirakwiza amashanyarazi bageze ku gipimo cya 52% ni mu gihe intego ya leta nk'uko bikubiye muri gahunda ya leta y'imyaka 7 ariko mu mwaka 2024 abanyarwanda bose baza bafite umuriro ku kigero cy'100%. Manzi Claude mu karere ka Gatsibo naho abayobozi mu nzego zibanze mu karere ka Huye barimo barasabwa kwegera abaturage bayoboye bakabashishikariza gukora amasaha menshi y'akazi cyane cyane ku bigendanye n'ubuhinzi kugira ngo babashe gusohoka ibibazo bigendanye n'imirire mibi ndetse no kwihaza mu biribwa mu karere ka Huye reka ibindi tubaze mugenzi wacu Christine Ndacyayisenga Muri inama mpuzabikorwa y'akarere ka Huye yahurije hamwe abayobozi kuva ku rwego rw'umudugudu kugera ku rwego rw'akarere inzego zibanze zibukijwe ko ari inshingano zabo kwegera umuturage bakamufasha kunoza ibyo akora hibandwa cyane ku bakora ubuhinzi kugira ngo bafashwe kubyaza umusaruro ubutaka bwose buri mu karere budahinze mu rwego rwo kongera umusaruro no kugabanya ikibazo cy'ibura ry'ibiribwa n'izamuka ry'ibiciro abakuru b'imidugudu biyemeje ko bagiye kongera imbaraga mu kwegera abaturage bibanda kubafasha kumenyekanisha imbogamizi zose bahura nazo mu buhinzi nuko banze mbere na mbere tukumvisha abaturage yuko ikibafitiye umumaro muri rusange tukabumvisha yuko niyo yafata mu umufuka akaba yagira gute yawushyiramo uruboga cyangwa se ishu cyangwa ikindi kintu runaka gishobora kuba cyabyara umusaruro urasanga bavangavanze niba ari ibishyimbo umuturage bakubwira ati ndagenda nshyiremo umwumbati hariya hano ndashyiramo ihunge hano ntere miteke impungike mikirayi ugasanga umusaruro urabuze ariko ubu ngubu tugiye guhindura imyumvire duhinge nyine duhuje ubutaka umuyobozi w'akarere ka Huye Sebutege Ange avuga ko icyo akarere gashyize imbere ari ukunoza ubuhinzi no kubyaza umusaruro ubutaka butahingwaga bashyize imbaraga mu kugira ngo ubutaka bwose buhingwe uko warumbaje rero twabaruye hirya no hino mu karere hafi hektare zirenga 158 hektare z'ubutaka butahingwaga kuri site zirenga 50 icyo twagiye dufatanya na banyiri ubutaka ndetse n'abaturage nuko banyiri ubutaka twagiye tubasaba ngo babutize abaturage babuhingaho igihingwa kitamara
kijyana n'igihembwe cy'ihinga amezi atatu kugira ngo na nyiri ubutaka niba afite iyindi gahunda yo kuzakibyaza umusaruro azabikore nyuma y'iki gihembwe cy'ihinga. Guverineri w'intara y'Amajyepfo Madamu Kayitesi Alice asaba abayobozi mu nzego zegereye abaturage by'umwihariko abakuru b'imidugudu kwegera abaturage bakamenya icyo bakeneye kugira ngo ubuhinzi bwabo bugerweho neza no kubera urugero rwiza abo bayoboye. Haherwa ku buhinzi hakiyongeraho n'ibindi, ariko ubuhinzi ni kimwe mu bikomeye cyane bishobora kudufasha guhangana n'ubukene, kubonera abaturage ibyo kurya bihagije, guhangana n'ikibazo cy'ibiciro ku masoko. Niyo mpamvu twifuza ko umuyobozi w'umudugudu nabyumva, azabigira iby'abaturage, amenye abaturage mu mudugudu we, amenye ubutaka budahinze, amenye aho bahinze nabi, amenye aho batakoresheje ifumbire, aduha amakuru ku gihe y'imyaka ishobora guhura n'uburwayi, byihute ko twafata ingamba koko zidufasha gukomeza kugendera muri ya nsanganyamatsiko biyemeje. Mu karere ka Huye, hegitari 158 nizo zabaruwe zitahingwaga, aho kuri ubu zatangiye kubyazwa umusaruro mu rwego rwo kugabanya umubare munini w'abaturage babaga bicaye badafite icyo bakora. Ni mu gihe 76% by'abatuye akarere ka Huye bakora ubuhinzi. Muri iyi nama mpuzabikorwa, bamwe mu bayobozi mu nzego z'ibanze bahawe za moto mu rwego rwo kurushaho kwegera abaturage. Abazihawe bakaba ari abashinzwe uburezi mu mirenge n'abashinzwe imibereho myiza mu tugari. Christine Ndacyayisenga mu karere ka Huye. Urakoze cyane Christine. Twerekeze i Rubavu. 60% by'abana bava mu ishuri ngo bavamo kubera impamvu zabo. Ubu rero ababyeyi n'akarere bagiye ngo gufatanya gusubiza aba bana mu ishuri, kuko abarenga 100,000 barivuyemo ngo bagomba kurisubiramo ku ruhare rw'ababyeyi ndetse akarere. Mugenzi wacu Didas Nibizi wo mu karere ka Rubavu aratubwira ibindi. Mu bice bitandukanye mu cyaro no mu mujyi, mu mihanda no mu masoko, hagaragara umubare utari muto w'abana bataye ishuri. Abarivuyemo bakagaragaza impamvu zitandukanye zirimo n'ubushobozi buke. Naterewe inda mu ishuri mbonye yuko nta bushobozi nabona bwo kugomeza kwiga mfite inda ndivamo. Kivuzo cyanjye ni uko mbonye ubu muterankunga wamfasha kugira ngo nsubire mu ishuri narisubiramo. Nubwo hari abanyeshuri bitwaza ubushobozi buke nk'impamvu yatumye bava mu ishuri, ababyeyi bo siko babibona. Bamwe mu babyeyi bagaragaza ko abana babo bavuye mu ishuri ku bushake, ndetse ngo bakoze ibishoboka byose mu kubasubizayo barabananira. Ni abana badashaka kwiga batunaniye. Abigize imbobo mu isoko, birirwa bari kwiba, ntabwo ari ukuvuga ngo ni igihumbi kimwe cyatuma umwana atiga. Dore nka kiriya, dore kiriya ni icyanjye cyarananiye. None wamugira ute? Leta yarabashyigikiye ngo ntitugakubita abana. Umukubita bagufunge, hakorwa leta yabahagurukire. Ibafate bajye kwiga cyangwa se babafunge babashyigire mu kigongororamico. Cyane cyane abana bano barananiranye. Umwana uramubwira ati jya ku ishuri, nibura umubyeyi ufite ubwenge buzima uzi ko kwiga ari byiza akamwiza ku ishuri, umwana akakunanira. Iyo ubwiye leta ngo umwana yarakunaniye, bavuga ko ari we wamunaniwe. Ariko abantu binaha b'abanyamafaranga bakunze gukoresha abana batoya. Ubuvugizi rero nugira ngo abo bantu bakoresha abana batoya mwadukorera ubuvugizi hejuru bakazabafatira icyemezo. Ku rundi ruhande ariko hari n'ababyeyi barimo n'uyu biyemerera ko bakuye ku bushake abana babo mu ishuri ngo babafashe imirimo. Nguyu yavuyemo kubera kutagira akaboko ngo njyewe niwe urukungorera hano mu rugo akaja kwahira na inoga. N'ababyeyi ko nje ndashoboye rwose abana nabajyanye ku ishuri bari kwiga, ariko uyu nguyu we ni ukugira ngo ajyane ahirira inoga. Akarere ka Rubavu bigaragara ko kagifite urugendo runini mu kugarura abana ku ishuri, kuko mu barenga 119,000 baritaye kamaze kugarura gusa 414. Ishimwe Pacifique ushinzwe imibereho myiza y'abaturage muri aka karere akavuga ko bagiye gukorana n'ababyeyi n'indi miryango bakigira hamwe impamvu zirenze imwe zituma abana badasubira ku ishuri. Abazemera gusubirayo bazafashwa. No kuba batazasubira ku ishuri ngo birashoboka ko banajyanwa mu bigongororamuco. Ababyeyi ntibakwiriye kuvuga ko ntacyo bakora, ni kuko nta nubwo na leta yabikora yonyine umubyeyi atabigize mu ruhare ngo bikunde. Kuko nitwifuza ko rwose hagira umwana n'umwe ukurira ahandi hantu hatari mu muryango, hatari mu ishuri. Ababyeyi barifuza ko abo babananiye ngo mwabajyana no mu bigongororamuco, wenda bikaba byabashyiraho igitutu cyo kugaruka ku ishuri, muzabikora? Ibyo dusanzwe tubikora. Dusanzwe tubikora, ntabwo ari bwo twaba tubikoze. Ubundi abana bari munsi y'imyaka 14 tubagororera Gitagata. Iyo bari yo baba bari ku ishuri bahabwa iby'ibanze byose, ariko bahabwa n'uwo mwihariko w'ibiganiro bikora ku mitekerereze ya muntu. Uretse gukorana n'intore ziri ku rugerero rudaca ingando,
mu gusubiza aba bana ku ishuri. Akarere ka Rubavu kandi kavuga ko ku bufatanye n'abandi bafatanyabikorwa bagiye kuganiriza imiryango ifite abana bataye ishuri, hagasesengurwa ndetse hagashakirwa umuti impamvu zitandukanye zirimo n'amakimbirane yo mu miryango agaragazwa nk'intandaro yo guta ishuri. Didasi n'iyibizi mu karere ka Rubavu. Reka tugaruka kuri ya nkuru y'i Kayonza, aho abaturage bo mu murenge wa mu karere ka Kayonza buhira bakoresheje imirasire y'izuba, bavuga ko bimaze kubafasha kwiteza imbere. Reka mugenzi wacu John Mishampaka abitubwire. Mukandayisenga Clementine ni umuturage wo mu murenge wa Murama wa karere ka Kayonza. Yahoze ahinga ibigori n'ibishyimbo, ariko izuba ryava ntabona umusaruro umufasha gutera imbere. Aho atangiye guhinga imboga yuhira hifashishijwe imirasire y'izuba, umusaruro abona uramushimishije, bakaba asagurira amasoko, kandi bikaba byaratumye yivana mu mirire mibi we n'umuryango we. Njyewe ubwa mbere nahinze wotameloni n'amashu. Wotameloni nakuyemo 2020. Ugereranije n'umusaruro w'ibishyimbo nabonagamo, nakuragamo umufuka w'ibishyimbo bakampa 70,000. Urumva ko harimo itandukaniro rinini. Noneho ayo mashu kuri are 5 nakuragamo ubuwenzi 2 bw'ibishyimbo bakampa, ubwo ntago byarenzaga 10,000. Ariko ayo mashu nakwemo 40,000. Byaduteje imbere, tubasha gukura abana bacu mu mirire mibi, kandi natwe turajya tukihaza mu biribwa. Hari n'abagenzi be bavuga ko uburyo bwo kuhira bwahinduye ubuhinzi bwabo. Twahingaga mu buryo busanzwe, duhinga amasaka, ibigori, ibishyimbo, ariko uyu mushinga umaze kuza bamaze gutunganya amaterasi, hari itandukaniro rya mbere. Iryo tandukaniro riteye gutya: haba tuzaniye irigasiyo ku mpeshyi, nta muturage ukicwa n'inzara, tureza dodo, tureza amashu, inyanya. Njye nyuhiza imbuto z'ibinyomoro, akaba ari igihe n'inga n'urusenda nabwo nkayakoresha, ariko nkurikije ukuntu nyakoresha aya ngaya azanadukiza. Arabikiza pe. Nk'ubungubu igihe cy'impeshyi tuba dufite imyaka isa neza cyane. Mu mushinga Smart ushyirwa mu bikorwa n'umuryango ugamije iterambere ry'abaturage Duhamikadri, abahinzi 108 bo mu murenge wa Murama bagejejweho ibikorwa byo kuhira kuri hegitari 30, aho bahinga imboga n'imbuto bakagemurira amasoko. Ugeze we Janvier ushinzwe programme mu muryango Duhamikadri yifuza ko aba bahinzi bashaka inyungu ziruseho. Turashaka ko bahinga bya bihingwa bishobora gutanga amafaranga menshi, bakava ku ibya bihingwa bitagira amafaranga, ahubwo twagiye bihingwa bigira amafaranga, bakabona amafaranga yo gutunga ingo zabo, bakabona ibyo kurya bihagije, ariko bakanakemura n'ibibazo. Umuyobozi w'akarere ka Kayonza Nyemazi John Bosco asaba aba bahinzi b'imboga kubungabunga ibikorwa remezo bahawe kugira ngo bizakomeze kubateza imbere. Icyo dusaba abaturage rero ni ugufata neza ibikorwa remezo, cyane cyane hari igihe ushobora gusanga bamwe nk'hari amazi bagiye kuyashoramo ihene cyangwa se ne n'ibindi bintu bishobora kwangiza biriya bikorwa remezo. Ni ukubifata neza no kubibyaza umusaruro urushijeho. Niba umuturage yabonaga 5,600 mu mwaka ku gice cya hektari, uyu munsi akabona 5,000,000. Ni ikigaragaza impinduka mu baturage. Uyu mushinga Smart uhuriweho n'akarere ka Kayonza n'abandi bafatanyabikorwa bakora mu bijyanye n'ubuhinzi no kuzamura imibereho myiza y'abaturage watangiye gushyirwa mu bikorwa muri Nyakanga 2020, washyizwe mu maboko y'abaturage kugira ngo bakomeze gucunga ibikorwa byawo no kubibyaza umusaruro. John Bicampaka, Televiziyo Rwanda, i Kayonza. Tukivuga ku buhinzi mu kibaya cya Bugarama, bahinga imyumbati baravuga ko nimba nta gikozwe ngo hashakishwe umuti w'ikibazo cy'imyumbati bari guhinga igahita yuma cyangwa se ikaribwa n'ibikoko byitwa munyongori, mu minsi iza mu karere ka Rusizi nta myumbati y'imiribwa ishobora kuza kuhaboneka. Janine Ndayizeye na Theogene Twibanire basuye imwe mu mirima ifite icyo kibazo, reka turebe uko babisanze. Noneho kwa kundi itangiye guseruka mu butaka haza udusimba. Igice kimwe cyari cyagenewe guhingwamo imyumbati ubu harimo indi myaka, hagiye harimo umwumbati umwe umwe n'ingeri z'ibiti by'imyumbati zamaze kuma zigitangira kumera. Abaturage bagaragaza ko agakoko kitwa injonjororwa ariko ntandaro. Icyanya bayo bakiteguriye imyumbati, ariko kubera ko ibigombo twahinze byumye kubera izi njonjororwa zibirya, ubu twateyemo ibigori n'ibishyimbo. Hagize ubuvugizi mwatukorera
tumaze guhinga tumaze gutegura ubutaka tukaba twatera umuti kuri wa butaka kuri bwa butaka tugatera imyaka mu butaka tuzi ko yanjonjoro rwayapfuye byibuze hari cyo twazasarura no kuvuga ngo nari nahinze boroke ni karo nahasaruraga ibihumbi hafi 300 ndumva nta n'ijana nzakuramo aka gakoko kiyongera ku mbuto bavuga ko baba bateye imaze igihe kinini bitse yarangiritse bagakeka ko ari ukubera gukura imyumbati kare ibiti byayo bitaranakomera twebwe ikibazo dufite cy'imyumbati hano mu Bugarama imyumbati turayihinga twakageze tukagera igihe nkaho twayikuriye igihe inzarika turya imyumbati tukayikura igihe kitari cyagera tukayikura mu kwa kane mu kwa gatanu noneho ibigombo wabibika bikamara igihe kirekire wazajya kubitera ukabitera bimwe byarumye imitima wamara kubitera bimwe bikanga kumera uretse imyumbati kandi ibigori nabyo byongeye kwibasirwa na nkongwa ku buryo bafite impungenge ku musaruro aba bahinzi bifuza ko ubuyobozi bwashaka umuti w'ibyonyi bigiye kubateza inzara ubu muturage wari wese hano mu Bugarama yaratiriwe kandi ngongo iragabanuka n'umusaruro w'ibigori warabonetse kwirasezi yashize n'amafumbire baraduhereza ubona ko ibintu byagenze neza nicyo gihe ngongo yagabanutse ariko mu gihe cyose hatabaye gutera iyo miti ngongo ntabwo irabonerwa igisubizo kandi none ikibazo iyo miti irahenze icyo twifuza rero nuko ikigo gishinzwe wenda imiti no kurwanya ibisimba byona imyaka cyakagombye kudufasha kigadushakira umuti uhamye w'ibisimba bya ngongo ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi RAB cyavuze ko kigiye kwihutira kujya gusura abahinzi icyakora umukozi wacyo ushinzwe indwara n'ibyonyi uwayisa batasiye ukorera kuri station ya Gakuta akaba hari inama yagiriye aba bahinzi biriya uko byangiza ubundi ni kimwe bijya gusa nk'ibyo bita inanda nazo ziba ziri hasi mu butaka buriya akenshi bikunda gukora mu rukerera cyagihe mu rukerera iyo ugiye mu murima ugasasa gatoya biba biri hejuru iyo izuba rivuye nibwo bijya hasi bijya kwihisha ubushyuhe bivuze ngo rero mu gitondo abahinzi bagiye bashyira ku bute bakajya mu mirimo biba biri hejuru barabitoragura bakabira ahantu bakabyica ubwo mwarimu ukomoje no kuri nkongwa ngira nkongwa idasanzwe y'ibigori iyo abaturage bamaze kuyimenyera n'ingamba zo gufata mu gihe yagaragaye mu bigori byabo icya mbere gikomeye tubasaba buriya abahinzi ni ugusura imirima kenshi ko nkongwa iza gahoro gahoro igatangira iharura ku kibabi kakiri gatoya iyo umaze icyumweru utaragera mu murimo nihandi usanga noneho nkongwa yatangiye gusa nk'ikerera ikigori cyose yamaze gutangira kucyangiza ku buryo bufatika icyo umuntu yabizeza ni uko nibidukundira kandi umva bizakunda ejo tuzabasura mu gihe bene ibi byonyi bigenda bigaragara hirya no hino muri ibi bihe RAB igira abahinzi inama ko batajya bihutira gutera imiti bataragerageza ubundi buryo babwiwe bwo kurwanya ibyonyi Jeanine Ndayizeye mu karere ka Rusizi urakoze cyane Jeanine Ndayizeye reka dusoze amakuru yacu ubwo ndirisango ni mukanya ku isaha saa mbiri nshimira cyane Ivan Imbiri wamfashe kugira ngo aya makuru tubageze mu rurimi rw'amarenga nyina ni Bonaventure Cyubahiro ubwo naho mukanya saa mbiri